Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza, reka ndabivuge, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza, uri mwiza Yesu we, uri mwiza, reka ndabivuge, oh uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza, oh reka ndabivuge mwami, uri mwiza Yesu, uri mwiza, uri mwiza. Amen. Yesaya 33 umurongo wa 22. Yesaya 33 umurongo wa 22 haravuga ngo, kuko Uwiteka ariwe mucamanza wacu, Uwiteka niwe utanga amategeko, Uwiteka niwe mwami wacu, azadukiza. Haleluya. Kuko Uwiteka ariwe mucamanza wacu, Uwiteka niwe utanga amategeko, Uwiteka niwe mwami wacu, azadukiza. Umwami ashimwe. Uwiteka we mucamanza w'ukuri, ndagushimiye wowe waduciriye urubanza rwo kubaho tukaba tubayeho, we wemeye ko tubaho n'ushimwe, we waduciriye urubanza rw'ibyaha rukatuvaho ukatugirira imbabazi, maze ukaduha Yesu. We waduciriye urubanza rwuzuye urukundo. Abantu bo baduciriye urubanza kuko ari abantu, uko ari isi iduciriye urubanza, ibihe biduciriye urubanza, byo byabona ko turabo gupfa, babona icyaha kiduhama, bo babona ko dukwiriye ibibi, kubera ko nyine niko bikoze, niko babibona. Ariko we kuko uri Imana ireba mu mutima, kuko uri Imana ireba iterekwa, kuko uri Imana ireba idatungirwa agatoki, kuko uri Imana umunyembabazi, kuko uri Imana y'urukundo, kuko uri Imana umubyeyi, kuko uri Imana inshuti, kuko uri Imana umutabazi. Wowe niwe mucamanza wacu, ducira imanza zitabera, ducira imanza z'ukuri, uducira imanza ziturenganura. Aho twari turenganiye, wowe uraza ukaturenganura. Aho icyaha cyari kidusize, aho ibyaha byari bituremereye, aho twari tunaniwe, wowe uraza ukaturenganura. Ndagushimiye mucamanza w'ukuri, ndagushimiye mucamanza mwiza, ndagushimiye mucamanza ureba igikwiriye abana bawe. Ndagushimiye mwami, ndagushimiye kamaraso ya Yesu atuvugira, ukaducira urubanza rukwiriye. Ndagushimiye ko umwuka uratunihira iminiho, ukaducira urubanza rukwiriye. Ndagushimira ko Yesu adusengera, adusabira, atuvugira imbere yawe Data, ukaducira urubanza rwiza rutarimo kurenganya, ukadushyiramo indishyi z'akababaro, ukadushyiramo indishyi z'agasiragiro. Ndagushimiye ko uyu munsi uduciriye urubanza rwiza, uduhaye kurama, uduhaye kubaho, uratwemerera ngo turebe ubundi buntu, turebe undi munsi. Ushimwe mwami, ushimwe gitare, ushimwe mwami w'abami, ushimwe, ushimwe Uwiteka mucamanza wacu, mucamanza utarya ruswa, mucamanza utabera, mucamanza mwiza. Ushimwe, ushimwe wowe uduhaye gusoza uku kwezi. Yo ibyatwirukankanye byumvaga byaturangiza muri uku kwezi, ibyaturuhije byari byinshi byumvaga byadukubita hasi muri uku kwezi. Yes, ariko wowe urahagarara, uratuvugiye. None mwami, twinjiye mu bundi buntu. Ndagushimiye, icyubahiro kibi cyawe. Uwiteka nawe utanga amategeko. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwe utanga amategeko yo kudutsindishiriza, niwe utanga amategeko yo kudukura ku ngoyi. Ku kwezi wari watanze itegeko yuko tugomba kubohoka. Haleluya, niwe utanga amategeko mwami, amategeko adukiza, atatwicisha. Warabirebye neza muri uku kwezi kwacu mushyiramo kubohoka.
uravuga ngo tubohoke. Ndagushimiye, cyabaye igihe cyiza cyo kwisengera, wabaye umwanya mwiza wo kuza imbere yawe, byabaye ibihe byo guhagararana nawe mwami. Wagiye uvugana natwe, wagiye utugarukaho, wagiye ukora imirimo ikomeye niyoroheje. Cyabaye igihe cyiza ku miryango, kuko wari watanze itegeko ku muryango kugira ngo imiryango yacu ibe amahoro, ibohoke, kugira ngo imiryango yacu ikire, kugira ngo imiryango yacu yihane, kugira ngo imiryango yacu twongere tubyuke dukanguke. Byabaye ukwezi kwiza Mana. Ndagushimira, ndagushimira, ndagushimira. Aya mategeko batanze yaraturokoye, aya mategeko batanze yaradukijije, itegeko ryo mu ijambo ryawe ryaradukijije, itegeko ryo mu kubohoka ryaradukijije, uratubohora. Hari byinshi watubohoyeho, hari byinshi wadukuyeho, hari byinshi wadukoreye Mana. Ngo Uwiteka niwe mwami wacu, azadukiza. Haleluya. Mwami wanjye we, Elohimu, mwami wanjye, mwami wanjye Yesu, mwami udahinduka, umwami mwiza, umwami uhebuje, umwami utakererwa, uzirutse gutabara umuntu uramutabara. Umwami, umwami, umwami. Ahimbazwe, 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 ahimbazwe. Umwami yubahwe, wubahwe hafi na kure, wubahwe hafi na kure mwami wanjye. Ndagushimira ukwezi waradukijije, kandi n'ukundi uri budukize, uri budukize, ndetse dukizanye n'ibyacu n'abacu. Mwami ndagushimira ibyo wadukijije, indwara wakijije muri uku kwezi, ibihe bibi wakuyeho muri uku kwezi, ibyo wahagararanye muri natwe ukadukiza. Hari ibyo wadukijije mwami tutabizi, hari ibyo wadukijije tubasha kubimenya. Aho hose ushimwe. Ndagushimiye mwami. Uyu munsi ndasenze ngo utubere umucamanza w'ukuri, n'ubundi uducire urubanza rukwiriye. Haleluya. Uducire urubanza ruduhesha ibyacu, kuko ni igihe cyo kubohoka. Ducire urubanza rudukura ku ngoyi, ugumye uducire urubanza rwiza, ugumye uducire urubanza rwiza mwami. Haleluya. Himbazwa. Yego papa, wongera utanga irindi tegeko muri uku kwezi tugiye kwinjira, wongera utanga irindi tegeko. Uyu mwanya wongera utanga irindi tegeko kuri izi saha z'uyu munsi, kuri uyu munsi wongera utanga itegeko mwami. Haleluya. Riduhugura, ridushyira ahakwiriye, ritwicazanya n'ibikomangoma. Wongera utanga irindi tegeko, rya rindi dukwiriye, rimwe dushaka, ridufitiye umumaro. Shimwa Kristo. Urakoze mwami kudukiza, uradukiza mu nzira zacu zose, uradukiza mu ruhande rwacu rwose, uradukiza muri byinshi mwami, uradukiza hafi na kure, uradukiza gitare cy'amahanga, uradukiza byiringiro byanjye. Urakoze Kristo kuri udukize, urakoze gitare cy'amahanga, urakoze Yesu. Himbazwa, himbazwa, himbazwa ko amaboko yawe arakiza, ijambo ryawe rirakiza, urukundo rwawe rurakiza. Iki ni igihe cyo kugira ngo udukize. Himbazwa mwami. Oh haleluya, ko watugendereye kugira ngo udukize mu mitima, kugira ngo udukize mu bugingo, kugira ngo udukize mu maboko, kugira ngo udukize amarira, kugira ngo udukize kubw'icyubahiro cyawe. Yesu urakoze, urakoze mwami. Ndagushimiye mwami, ndakwamamaje mwami. Cyubahiro n'ikuzo n'ibibi byawe, none n'iteka ryose. Haleluya, haleluya. Ndabifuriza umunsi mwiza, amasengesho meza asoza ukwezi. Shalom, shalom.